Muraho neza nshuti zanjye, ndabasuje kandi mbifurije amahoro. Murakoze kuba mwifuje kubana nanjye muri iki kiganiro. Uyu munsi ndashaka kubaganiriza ku kintu cy'ingenzi cyane cyaranze umuco w'Abanyarwanda wo hambere. Icyo kintu cyitwa igura n'iguranisha. Igura n'iguranisha bivuga uburyo abantu bagiranaga ubucuruzi badakoresheje amafaranga, ahubwo baguranaga ibintu. Urugero, umuntu yazanaga inkoko akayigurana ibishyimbo, undi yazana imigati y'amasaka akayigurana ibijumba. Nta faranga ryarimo, ahubwo byose byashingiraga ku gukenerana no kubahana. Hari igihe abantu baguranaga ibintu binini cyane. Umuntu yazanaga inka akayigurana umurima, cyangwa se umukobwa yashyingiranwa n'umusore bagahabwa inkwano, nayo ikaba nk'iguranwa ry'agaciro, ariko ryashimangiraga ubusabane, ntabwo ryabaga ari ugucuruza umuntu. Igura n'iguranisha ryabaga rifite indangagaciro zikomeye, harimo ubwizerane, harimo ubupfura, harimo gufashanya. Nta muntu watinyukaga gundi ikintu kibi ngo avuge ngo ni exchange. Umuntu yarebaga ku mutima we n'ubugwaneza bwe. Ariko se ubu aho ntitwabuze byinshi, aho ntitwasimbuje iguranwa rishingiye ku gaciro tukishyura mu ndimi z'uburiganya, aho amafaranga yatumye twibagirwa ko umuntu agira agaciro kurusha ibintu. Reka dusubize amaso inyuma, dutozwe kwita ku gaciro k'ikintu atari amafaranga yacyo gusa. Dutangire kwibaza tuti, iyo ngiriye neza undi namugiriye iki? Iyo nsubije ineza tuba twaguranye iki? Igura n'iguranisha si amateka gusa, ni isomo ry'ubuzima, uko tugura urukundo, uko tugurana umuco, uko tugurana umuntu. Murakoze kuntega amatwi, mugire amahoro. Tugurane ukuri, tugurane indangagaciro, kuko nibyo bizadutunga, si amafaranga gusa. Umuntu wese wankurikiranye ndamushimiye. Iyi video nayikoreye kugira ngo itwigishe umuco wa kera, kandi itwigishe n'uburyo twagira indangagaciro nzima nk'Abanyarwanda, kugira ngo bidufashe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Umuntu wese wayumvishe ndabizi ntabwo yabura icyo yamufasha mu buzima. Kugira indangagaciro nziza, gutekereza ku bandi umuntu atirebyeho, ahubwo ukavuga ngo mugenzi wanjye, cyangwa se njyewe ubwanjye nkeneye iki, ukahita uvuga ngo na mugenzi wanjye akeneye ineza, akeneye ikintu cyiza. Nakwirebaho kugira ngo utekereze ko ari wowe ukeneye ibintu byiza gusa, ahubwo tugirane urukundo, tugurane ukuri. Ndabashimiye cyane.